Josh Ishimwe uzwi nk'umuhanzi ukora indirimbo nziza zo kuramya no guhimbaza Imana, ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu mu 2025 yakoze ubukwe n'umukunzi we Mutoni Gloria. Bwari ubukwe bwiza cyane bubereye ijisho. Ubukwe bwabo bwabereye mu Buholandi, mu mujyi wa Rotterdam. Ubu bukwe bwabereye mu Buholandi, aho umuryango wa Gloria Mutoni utuye, nubwo we aba muri Canada kubw'impamvu z'akazi n'amashuri. Bwari ubukwe bwaranzwe n'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ndetse n'indirimbo za gakondo nyarwanda. Mu gitondo cyo kuwa 21 z'ukwezi kwa gatandatu mu 2025, umuryango wa Josh Ishimwe wahagurutse mu Bubiligi, aho umuryango we abenshi ariho batuye, ndetse na mama we akaba ariho yari ari. Nuko berekeza mu Buholandi mu gusaba no gukwa Mutoni Gloria. Ariko kandi ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu mu 2025, Ishimwe Josh yakorewe ibirori byo gusezera ku busore, dore ko kandi yasezeranye mu murenge. Ibirori byo gusezerana mu murenge byabereye mu gihugu cya Uganda. Bamwe mu bahanzi basusurukije ubukwe bwe harimo umuhanzi witwa Lionel Sentore ndetse n'abandi batandukanye. Ubukwe bwa Josh Ishimwe bwari bwitabiriwe n'abantu benshi kandi b'ingeri nyinshi batandukanye. Nyuma yo gusaba no gukwa, hakurikiyeho kujya gusezerana imbere y'Imana, dore ko nabyo byabereye mu Buholandi. Nyuma yo kuva gusezerana imbere y'Imana, berekeje mu birori byo kwiyakira, aribyo bizwi nka reception. Ubukwe bwa Josh Ishimwe na Mutoni Gloria bwari ubukwe bwiza cyane, ababyeyi bishimye ku mpande zombi kandi bizihiwe. Mama Josh yari afite ibyishimo byinshi mu bukwe bw'umwana we w'ikinege Josh Ishimwe, dore ko na papa we, papa wa Josh Ishimwe, nawe yari yabwitabiye. Biteganyijwe ko nyuma y'ubu bukwe Josh Ishimwe azajya kubana na Mutoni Gloria muri Canada, aho Mutoni Gloria asanzwe aba kubera impamvu z'akazi ndetse n'amashuri. Reka turebereye hamwe udushya twaranze ubukwe bwa Josh Ishimwe na Mutoni Gloria, dore ko byose byabaye ku mpande zombi, yaba Josh ndetse na Mutoni, bombi baratunguranye cyane muri ubu bukwe. Josh Ishimwe yatunguye umugore we Gloria, amuririmbira indirimbo nziza cyane, indirimbo ishima Imana kandi irimo imitoma myinshi, imitoma yabwiraga umugore we Mutoni Gloria. No ku ruhande rwa Mutoni Gloria, Mutoni Gloria yarabyinnye cyane, abyinira umugabo we kandi abyina ubona yishimye cyane, nuko bishimisha abantu benshi kandi biranabatungura. Nka Niyo Nkuru Media tuti tubifurije urugo ruhire, twifurije urugo ruhire Ishimwe Josh na Mutoni Gloria. Imana izabayobore muri byose kandi izagure intambwe zabo. Nimba ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa inyunganizi, ubinyuze hano muri comment section. Njye kandi icyo mpora mbifuriza, Imana ikomeze yagure kandi iyobore intambwe zanyu. Njye mwumvaga ndi Niyo Nkuru Karine, naho iyi ni Niyo Nkuru Media. Wibuka gukora subscribe, share, like na comment kugira ngo tujye duhora twibanira nawe hano kuri Niyo Nkuru Media.